oya nta kibazo bari babona sanze nta kibazo nyine dutegereje iby'Imana nanjye nzajya nkomeza mbasengere ariko rwose ngiye ndi nkatekereza kure cyane nkasaba Imana rwose kugira ngo ntazapfa nabonye umwana wa Beni n'Imana yahita inabahereza babiri ako kanya abana babiri rwose impanga mukabyara impanga haciye andi mezi 9 mukabyara izindi yewe nakwimuka naho ndi nkazajya nzirera sibyo bizakunda buriya ko dutegereza ariko rwose mwana agiye ntunyumve nabi ntutekereze ko hari ikindi nanjye rwose ni mu gihe oya ntabwo kandi n'undi wese yabyibaza sibyo nabitekereza ikibazo rwose mama ntacyo ndakumva ngaho guruka rero kwigunga sibyo nta kibazo baraje kare mvana bahamagaraga ni mufata byagenze bitese Shumite byagenze gute utambwira ya ntugire ikibazo sibyo wayirukiye kubyanze gufata akayaga gatoya ndaje mu kanya sibyo ndagukunda ndagukunda Kundi butameze neza ndabibona uri kurira ni byiza akurazi mfite ikintu kimwe ndi bukore kandi abizi ko kiri bukunezeza ngiye kukubwira kamwe mu tundi dukuru kandi ndabizi ko kari bugufasha izo nkuru zitarangira kuko mbabarira ukumve bigenza guteza ubugiye kumfata amafe yawe cyo kuri twe no kuri turamfasha ariko nyine bigenda numva nshaka kuba ndi njyenyine oya ndahita nkureka n'ubundi ariko nkubwire kano kera habayeho umwami yari afite umugaragu we noneho igitondo kimwe barabyuka bajya guhiga mu nzira bajyayo bahura n'ikibazo bahura n'igisamagwe umwami igisamagwe kiraza kimukuramo ijisho hanyuma ubwo avuze induru umugaragu we arazambwira ati
shima Imana kuri ibyo bikubayeho. Hanyuma umwami aramubwira ati ni gute ushobora kwibesha kambwira gutyo ngo shima Imana ko ijisho ryanjye rivuyeho. Abatanze itegeko ngo bamufunge. Baramufunze. Hanyuma undi munsi umwami ajya guhiga. Agenda muri iryo shyamba ariko yisanga yarenze imbibi z'igihugu cye. Nuko ubwo ajya mu gihugu cy'abandi batanga abantu n'ibitambo. Nuko baramushimusa. Bamutwaye bamugejeje aho ngaho basanga umwami afite ubusembwa kuko urabyibuka yari yavuyemo ijisho. Noneho baramujugunya. Bamaze kumuta kuko ubwo bata umwami baramuta kuko babonaga ko batari bumutangemo igitambo. Nuko umwami yicara aho ngaho bari bamutaye aratekereza. Aravuga ati koko wa mugaragu wa wundi wa mbere ibyo yavugaga nibyo. Iyo icya gisega kiza kuba kitarankuyemo ijisho ubu ngubu abantanze yiga. Kandi iyo ntaza kuba narirukanye uriya mugaragu wanjye niwe baba batambyemo igitambo. Ibyo bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko nta kiba Imana itagifitiyemo umugambi. Buri kintu cyose kiba Imana ifite umugambi wayo cyane, yaba ikibi cyangwa ikibi. Ariko cyane cyane iyo ari ibibi kuko abantu dukunda gutekereza cyane icyiza cyane. Rero anti ibyo waba urimo uracamo byose ujye wibuka gushima Imana kuko Imana niyo ibizi impamvu biri kuba. Rero ntiwongere kwigunga, wishime kandi ukomeze gushima Imana. Mukoze kwisi buri gihe umbwira udukuru twiza tumufasha. Ndishimye ukabona haba hari impamvu nyine utumbwira. Yego. Kamureke rero. Ujye mu mirimo yawe. Eva! Ngwino hano. Zana amazi yo kunywa. Niwe natumye amazi ko nayatumye Eva niwe nayatumye. Ese mwana arajambura ko ushaka amazi ndakugarukanya kuzana mubaze nuko umeze. Ahubwo sumeze ute? Uranshinzwe kugira ngo menye uko umeze. Kugira ngo ubikore wiki uri muganga se? Warusi ikintu ushaka? Ndashaka kumva imbere ukagenda. Mama hari ikibazo dufitanye koko. Ikibazo nuko undi imbere genda umva iruhande nta mahoro pe. Mase ari kusoma bikoreye ngo musabe imbabazi. Nuko niciye mu rugo iwawe nabyo umbwire ngiye bari njye guhunga. Ndakubwiye ngo mva iruhande ugende nta mahoro. Se ukubaza uko umeze ni ikibazo. Uri muganga uramvura uramvura nta mahoro ugende. Mva hejuru ugende.
mpagararanye nibura n'urubyaro cyangwa mpagararanye nibura n'akana cyangwa mpagararanye agakobwa cyangwa agahungu. wari wambuze oya ngiye gutya inyuma mbona ndakubuze cyangwa nkuye kano nicaye oya nagiye gaciye kuranga nuko nari ngushatse hariya sinakubona ahubwo mbwira ngo papa wararwaye ararembye papa wanjye ararwaye maze imyaka 2 kwa muganga nta ndwara babona uko nayibonye byaba byiza tumujyanye kumuvuriza hanze kuko inaha tuhamaze igihe urabona ko uburwayi bwe ari bwo kuvurizwa hanze. iyo nese ko nta kuntu mwagerageje nta mafaranga mwabona ngo mumwohereze hanze? ayo ni nayo mpamvu naje aha kugira ngo ndebe yuko nakunguka amafaranga yo kugira ngo ndebe ko twazamuvuza hanze nubwo bitoroshye amafaranga. nanjye nakurebaga nkareba nkabona rwose ntabwo uri umwana wabaye nk'ikirara waje gukora hano. oya nuko nagize imana abo nasanze hano bakamfata nk'umwana wabo naho ubundi ubuzima ni bworoshye. icyo nifuza ni uko umubyeyi wanjye yakira. ni ukuri noneho rero nanjye maze iminsi mbitekereza maze iminsi mbireba maze iminsi ndeba karagiteri zawe hano gutyo ngiye rwose uzajya unyisanzuraho. nanjye ntabwo nakubyaye ntabwo nkuzi ariko nanjye uzajya unyisanzuraho nka mama. icyo uzajya ukenera uzajya ukimbwira yewe niba wumva ufite n'agahinda uzajya umbwira kugira ngo uruhuke umutima sibyo? nanjye nzajya nkugira inama nk'umubyeyi. kandi no kwenda bashimiye cyane ko uri umwana mwiza ni umwana ufite indero rwose nabibonye ndabireba ndavuga uyu mwana w'umukozi yaje hano gute? ese mwamukuye hehe? nkareba umukozi ufite ibisuko biruta ibya nyirabuja nkareba ukuntu usa nkareba mwumva ndumiwe ndavuga rero nzabikuganirizaho numve. kuri murakoze nicyo cyanzanye aha nkisanga muri ubu buzima nkaba ndetse ishuri nkavuga ati reka mbanze nite ku muryango. aho yahumura humura hari igihe ibintu bizagenda neza gusa uzajya ungisha inama nanjye nzajya nzikugira kandi numvira inama zanjye. hari igihe bishobora kuzakugirira umumaro. ntacyo bikomereza akazi kawe. yego murakoze kandi hano harimo se kacyari wabuze ntacyo iki? reka yego ngiye kwibuka ikintu reka nyakubwire nicaye. cya gihe igihe ngo utume amazi kubera iki wagiye kubanza kwibaza uriya mudamu ukaba ari we yazana? ukuntu byagenze rero ukuntu byagenze nako nari mfite akazi kenshi mu gitondo noneho mabuja abonye mfite akazi kenshi aravuga ati ntacyo reka nyamushyire ni gutyo namuhaye amazi barayakoze. nimba rero ugira ngo nyisanzureho cyangwa nzajya nkugira inama nka mama ndakwinginze icyo nzajya nkubwira uzajya ugikora sibyo? bizakugirira umumaro kandi nimba ari wowe ntumye ikintu yaba n'ibiryo jya ubinyarurira ubinzanire nimba tutasangiriye ku meza ubinzanire wowe ku giti cyawe ntabwo byagutwara iminota. buriya se nka kuriya kunzanira amazi si iminota 2 ukandereza ugahita wigendera sibyo?
uzajya ubikora gutyo sibyo nanjye kabisa ngiye kukwitaho nk'umubyeyi kandi nyine ngiye kujya muri salo ngiye kujyana ikintu nta kibazo mfite yego murakoze cyane